Twagarutse iyi ni ya cano uboneraho ibintu byinshi byinshi by'ubwenge bitwungura ubwenge muri ubu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndakwibutsa gukanda subscribe nimutarayikora kugira ngo ujye ubona bwa mbere video zose tugenda dushyira kuri iyi cano. Ubu tugiye kurebera hamwe ibyo kurya ushobora kurya udakwiriye kubura igihe utwite. Hari intungamubiri nyinshi z'ingenzi udakwiriye kubura mu mubiri wawe cyangwa se ku meza yawe igihe utwite, kandi umubiri wawe ukeneye z'ingenzi. Aho harimo vitamin B cyangwa se B vitamins ni nyinshi, habaho vitamin B1, B2, B6, B12 ni nyinshi. Iyo tuvuze vitamin B vitamins ni urwo ruhurirane rwa za vitamin B nyinshi. Izo rero urazikeneye kuko zifasha ku bwonko, cyane cyane mu gukura k'ubwonko bw'umwana utwite. Niba ushaka kugira ngo umwana avuke afite ubwenge, avuke afite ubwonko bukora neza, ukwiriye kurya ibyo kurya birimo vitamin B. Ibyo ngibyo harimo nka za cereal, ari byo binyampeke cyane zikunda kugurwa no mu ma supermarket, wazibonamo akenshi. Ukuntu zikoreshwa ni ukuzifata ukazishyira mu mata by'umwihariko ashyushyemo gakeya, warangiza ukazirya. Izo za cereal zibamo rwose vitamin B complex nyinshi. Imboga rwatsi nazo wazibonamo vitamin B complex. Amatunda cyangwa se imbuto zo mu bwoko bwa citron, twavugamo nka orange, mandarine n'izindi zose ziri mu bwoko bwa citron, nazo zibamo vitamin B complex. Ibishyimbo byumye n'amashaza, ibyo nabyo ni ibintu biri naturel, ushobora gukuramo vitamin B complex. Iyo nayo ni ingenzi, iyo ni ya mbere tubonye. Reka turebe indi vitamin ni yego, indi ya kabiri niyo bita vitamin D. Iyi ngiyi ifasha gutuma amagufwa y'umwana akomera, yirema ndetse agakomera mu nda. Ku mwana ho ntabwo akomera ahubwo arirema, ahubwo ku muntu mukuru niyo imufasha kugira ngo akomere. Ariko ku mwana uri mu nda vitamin D cyangwa se D imufasha gutuma amagufwa ye yirema ndetse n'amenyo. Yego, ushobora kuyibona rero mu mafi, cyane cyane amafi ay'ibinure nka za salmon. Niba mutazizi, na mafi yenda gutukuramo, afite imihore yenda gutukuramo. Ushobora kuyibona no mu mata, cyane cyane amata adarimo urukoko cyangwa se yakuwemo amavuta. Aya nayo wayabonamo rwose vitamin D ku bwinshi. Ikindi ni ji ya orange cyangwa se fruit yayo, ntabwo ari ngombwa gufata ji, ushobora no gufata amaronji ukayarya, ubonamo vitamin D nyinshi rwose. Indi intungamubiri dukeneye ni proteine. Igihe uri utwite ukwiriye gufata za proteine rero zifasha mu gutuma umwana akura mu gihe cyose uzamara umutwite. Izi ntungamubiri zitwa proteine ni ingenzi cyane ko zifasha mu mikurire y'umwana uri mu nda. Ushobora kuzibona mu nyama, cyane cyane amafi. Byaba byiza ukoresheje amafi, niyo meza, kandi amafi yarobwe mu nyanja. Izi ngizi nini, apana bino byuzi abantu bigirira mu ngo zabo cyangwa se biyororeye, apana amafi y'amororano, ahubwo yayandi barobye mu nyanja. Igihe rero utayabonye, wakwifashisha ibishyimbo, amashaza, ububemba cyangwa se ubunyobwa, ndetse n'imbuto nk'imbuto z'ibihwagari, imbuto za sezame ndetse na za soya. Igihe utabashije kubona ayo mafi yo yarobwe mu nyanja, ushobora gukoresha ibishyimbo, ushobora gukoresha amashaza, ushobora gukoresha ubunyobwa, ushobora gukoresha utubuto nk'inka za sezame, imbuto z'ibihwagari, za soya n'ibindi. Ibyo bishobora kugufasha kubona protein umwana akeneye igihe ari mu nda. Wow.
Indi ntungamubiri dukeneye ni iyo bita iron cyangwa se feri. Ni imyunyungugu ya feri cyangwa se iron. Iyi ngiyi rero ituma umubiri ukora uturemangingo tw'umutuku tuba mu maraso ari two dushinzwe gutwara oxygen mu mubiri, cyane cyane iyo umugore atwite aba akeneye inshuro ebyiri za feri cyangwa se iron akeneye mu buryo busanzwe. Umuntu udatwite niba akeneye umuntu utwite akeneye inkubwe ebyiri iyo yabaga asanzwe akeneye igihe yabaga adatwite. Numva rero yuko iyi iron cyangwa feri ni ingenzi. Iyo umuntu ayibuze rero akenshi usanga umugore yabuze umwuka, ukabona arahumeka nabi, bikaba byatuma arwara anemia cyangwa se kubura amaraso, ashobora guhorana umunaniro ukabije, kandi ibi bishobora kumugiraho ingaruka, bikaba byatuma abyara umwana atagejeje igihe cyangwa se akabyara umwana ufite ibiro bikeya cyangwa se akaba yanagira n'ibibazo mu gihe arimo kubyara. Ni ingenzi cyane rero kurya ibyo kurya birimo izi iron cyangwa se izi feri kugira ngo bigufashe kwirinda ibibazo byose tubonye. Ibyo kurya rero ushobora kubonamo feri cyangwa se iron ni nk'inyama, inyama z'inka cyangwa iz'ihene. Cyane cyane biba byiza iyo uhisemo za nyama zidafite ibinure, kuko ibinure ntabwo ari byiza igihe utwite. Inyama zidafite ibinure rwose zumutse zitariho bya bintu by'umweru, inkoko byaba byiza inkoko z'inyarwanda wiyororeye ndetse mu rugo iwawe uzi aho zatoye zitigeze zihabwa ibyo kurya mvaruganda, ndetse n'amafi atarorowe ahubwo ya yandi yo mu nyanja, aya nayo ashobora kugufasha, kandi ugahitamo ya yandi atagira ubutare bwa silver cyangwa se adagira ari ya yandi afite ibinure nka za salmon ngo twazibonye, ndetse za sereyari nazo cyane cyane zimwe zigurwa mu masupamaketi nazo zigiramo feri. Ibishyimbo by'umwihariko bya bishyimbo by'umutuku nabyo bigiramo feri. Imboga rwatsi izi nazo ni ingenzi, za beterave izi nazo ni ingenzi, ibijumba, ibirayi, ibi nabyo ni ingenzi kubifata igihe utwite. Kandi ndagira ngo nkwibutse yuko iyo utegura ibyo kurya byose turimo kugenda tureba bikwiriye kwirinda kubitegurana amavuta cyangwa se ibinure byinshi cyangwa se ubuto bwinshi. Byaba byiza ubonye elayo akaba ariyo ukoresha igihe unaniwe kubifata bidakaranze cyane, utakarangisha amavuta menshi. Ni ingenzi cyane rero kurya ibi byo kurya nkubwiye kugira ngo ubone feri ihagije mu mubiri. Indi ntungamubiri nayo y'ingenzi ni calcium cyangwa se calcium. Iyi nayo ifasha mu gutuma amenyo yirema ndetse n'amagufwa y'umwana, ni kimwe na vitamine D. Nayo ushobora kuyibona mu mata, ushobora kubona muri fromage cyangwa se n'ibindi bikomoka ku mata nka za yahurute n'ibindi. Ndetse no mu mboga rwatsi cyane cyane nka za okra. Okra mu Rwanda ziraboneka ndetse na spinach ugiye Nyabugogo cyangwa se Kimironko baziguha. Soya drinks zirimo zongewemo calcium mu supermarket wayibonayo, ndetse n'imigati yakozwe mu mafarini atarigeze akurwamo intungamubiri izo ari zo zose. Iyi niyo bita calcium, ni ingenzi cyane. Abagore batwite ndabashishikariza gufata ibi byo kurya nk'uko mbagira mbibaha. Ntabwo ari ngombwa ngo ubirire icyarimwe, ushobora kugenda ufatamo bike bike buri munsi. Ndaza kubabwira uburyo wagenda unyuzamo bifata ubisimburanya n'ibindi. Iyindi ntungamubiri niba nayita intungamubiri simbizi ariko ni amazi. Amazi ni ingenzi igihe umugore atwite, akwiriye guhera kuri litiro ebyiri akagenda yongera gake gake bitewe n'ibikorwa bye. Ntabwo ari ngombwa ngo uhite utangirira kuri litiro ebyiri kuko bigora abantu benshi z'amazi ku munsi. Uba ukwiriye kugenda wimenyereza gake gake ariko kugeza ubwo ugeze rwose kuri litiro ebyiri.
hakiri kare utaragira inda. Impamvu ni uko abagore batwite bakenera amazi menshi mu mubiri, kubera urabizi umwana, murabizi umwana aba ari mu bintu bimeze nk'amazi, rero bituma umubiri ukenera amazi menshi kugira ngo abone amazi ahagije yo kujya hahandi muri amubiri umwana aba arimo. Rero umugore utwite akwiye kunywa amazi menshi kandi akagenda yongera bitewe niba yakoze imirimo myinshi, niba yakoze ka siporo ko kugenda akagenda yongera kandite ava kuri litiro ebyiri azamuka. Nibihe rero byo kurya bidakwiriye kubura ku meza yawe igihe utwite? Harimo imbuto, nicyo cya mbere. Ukwiriye kugira imbuto zitandukanye z'amabara atandukanye ndetse n'amoko atandukanye, harimo za amaronji, imyembe, ubutunda, ibinyomoro, amapapayi, za pomme na za n'inkeri z'ubwoko butandukanye. Ntabwo ari ngombwa byose ngo ubibone icyarimwe, ukwiriye kugenda ufata kantite nkeya nkeya ku munsi, ku buryo nibura uri bugerageze ugafata nibura amoko atatu y'izi mbuto ku munsi, ndetse na n'imboga za vegetables, harimo za karoti, za green pepper, ibigori, twa tugori tworohereye, harimo imboga rwatsi nka za spinach, dodo n'izindi, ibirayi cyangwa se ibijumba, za beterave, isombe nayo ni isombe nayo ni nziza cyane mu gihe umugore atwite. Ikindi ni ikindi ni birimo intungamubiri cyangwa se ibyo twakwita ibyo kurya bikungahaye muri proteyine. Ibi twavugamo nk'inyama, cyane inyama zitagira ibinure, inkoko, amafi, amagi, ibishyimbo, tofu, fromage, amata, ububemba cyangwa ubunyobwa n'utundi tubuto, harimo za sesame n'imbuto z'ibihwagari n'ibindi. Ariko nababwiye ko ibyiza ari ugufata ya mafi nababwiye, cyane ngo se ukaba ufite inkoko z'inyarwanda izo wiyororeye iwawe, uzi ibyo wazigaburiye, byaba byiza igihe utwite akaba arizo ufata. Igihe utazibona ukaba wafata nk'inyama zitukura zitagira ibinure, nazo wazikoresha mu gihe wabuze ibizisimbura, nka tofu cyangwa se ubunyobwa n'amata. Yego. Ndetse ibindi byo kurya udakwiriye kubura ni iby'ibinyampeke. Navuga ngo ibinyampeke twavugamo za oatmeal, sinzi ukuntu nazita mu Kinyarwanda, cyangwa se ugafata ibintu byose byakozwe mu ngano, mu masaka se. Ibi rero nabyo ni ingenzi, cyangwa se imiceri, cyangwa imiceri ya yindi iri brown mu ma supermarket ibamo. Igihe utayishoboye wafata n'imiceri isanzwe, ariko ibyo byiza wabona umuceri uriya wa brown mu ma supermarket akomeye mu Rwanda ayaboneka. Ukaba warya amakaroni, ukaba warya imigati yakozwe mu mafarini aya brown ari whole, atari aya ngaya yabaye bleached cyangwa se yakuwemo izindi ntungamubiri. Iyi migati rero hari masitowa menshi mu Rwanda nawe ushobora kuyibonamo, cyangwa se ukajya ukora komande kuri za brandi zitandukanye cyangwa amabekari atandukanye. Iyi rero ushobora kubitekereza nk'aho bihenze, ariko ndagira ngo umare impungenge, ntabwo ibi bintu bihenze kubibona, ahubwo ndetse na n'ubwo ari ngombwa ngo byose ubifatire icyarimwe ugenda unyuzamo, ufata bimwe ubivanga n'ibindi, ndetse ukaba wafata n'ibikomoka ku mata cyangwa se amata ubwayo, za yogati, za foromaje n'amata. Ibyo nabyo bishobora kugufasha cyane cyane kubona za vitamin B na D ndetse n'imyunyungugu twagiye tubona. Ntago rero nk'uko nabikubwiye, ntago ari ngombwa ngo ibi byo kurya byose bibe biri ku meza yawe icyarimwe, kuko ushobora no kutabibona, ugenda ubifata gake gake uyu munsi niba ari imbuto n'imboga, biba bikwiriye kuba rwose ari ibya buri munsi. Ariko nka biriya bitera imbaraga harimo imiceri, ibijumba ndetse n'ubwo birimo za
za feriyeya ibyo ubukwiriye kunyuzamo uyu munsi niba wafashe ibijumba ejo ukaba wafata ibirayi ejo bundi ukaba wafata uwo mugati uri ho umuceri se amayo makaroni twavuze se ntago ari ngombwa rero ngo ubifate rero cyane cyane mu gitondo ukwiriye ukimara kunywa amazi gufata nibura igikoma cyo muri aya mafu twabonye yaba ari n'ingano amasaka n'izindi sereyali zitandukanye ushobora kuvanga mu gikoma ukanywa igikoma mu gitondo byaba na ngombwa ukarya n'imboga ndetse ukaba wafata n'umugati umwe twavuze wakozwe mu ifu yose atari yandi yabanje gukurwamo izindi ntungamubiri icyo gihe rero impamvu z'imboga ni uko zigufata n'ufasha no kugira ngo unitume neza utarwara za constipation hari rero ibyo ukwiriye kugabanya byaba ngombwa ukabyirinda rwose cyane nk'ikawa ndetse n'amafi arimo ubutare bwa siliva cyane cyane bitwa za seafood ibyo nabyo rwose ukwiriye kubireka kafeyine cyangwa se ikawa nayo ukwiriye kuyigabanya byaba byiza ukayireka igihe utwite amata atari pasteurized cyangwa se adatetse aya nayo ntabwo ari byiza kuyanywa cyangwa se inyama mbisi kwa kundi umuntu ajya kodarinda inyama muri resitora akavuga ati ndashaka inyama zidahiye neza cyane ziri ziri terime zizwi nka well done cyangwa se medium ibyo za medium ntabwo ari ngombwa kuzirya rero z'inyama zidahiye neza cyane ndetse n'ibinyobwa birimo amasukari menshi ukwiriye kubireka rwose igihe utwite byaba na byiza ya kawa twavuze wagabanya ukaba wagabanya ikawa ariko nanone byaba byiza cyane ukayireka rwose ikawa ego ndagira ngo ubu ni ubwenge udakwiriye kwihererana nyuma y'iyi video rwose isangize inshuti yawe y'uwaba uzitwite kugira ngo yite kuri ibintu kugira ngo tubyare abana beza bafite ubwenge bafite bakomeye bafite imbaraga kandi nabo bigabanye n'ingaruka nyinshi zibaho cyane cyane zirimo no gupfa kw'abagore igihe barimo kubyara kubera ko batigeze bita ku mirire ndagira ngo rero ndagira ngo rwose nkubwire yuko turi ibyo turya ukuntu duteye mu mibiri yacu ibitugize ni ibyo tuba twariye by'umwihariko rero umugore utwite aba akwiriye kwita cyane ku mirire ye kugira ngo afashe ubuzima bw'umwana atwaye mu nda cyangwa se atwite ni byiza cyane kwita kuri izi nama z'imirire tuzagenda dukomeza kungurana ibitekerezo ubutaha tuzarebera hamwe ibyo kurya igihe ukwiriye kurya igihe noneho wabyaye umwana akiri mutoya kugeza ubwo umwana acutse ibyo kurya uba ukwiriye kwitaho ku mugabo kurya wowe ubwawe cyangwa se no kumugaburira ndagira ngo rero ibintu byiteho izi ntungamubiri ni ingenzi igihe utwite kandi ibi ntabwo bihenze ibyiza ni uko watangira kubigerageza by'umwihariko igihe uri kuri stage ya mbere cyangwa mu gihembwe cya mbere cyo gutwita kugira ngo umwana igihe akiri n'amazi mu nda birusheho kugufasha kugira ngo umwana akomeze gukura agwiza ubwenge ndakwibutsa rero niba utarakora subscribe ukore subscribe like na share usharinge inshuti zawe abo uzi batwite kugira ngo bite kuri ibi bintu mu by'ukuri ni ingenzi cyane bye bye see you